hari uburyo twari tuzi Yesu mbere dukurikije ibyo byiyumviro bitanu kambyite gutyo ibyo byumviro bitanu by'umubiri ari kuvuga ngo hanyuma igihe kiza kugera tuvumbura ko tudakwiriye kumenya gutyo ariko wumve nago kesa ari Yesu ari kuvuga ngo nta muntu dukwiriye kumenya gutyo ariko umuntu reka mureke ngende kubereka Yesu wo mu mubiri wagendaga yambaye umubiri sibyo umva iki nari ari kuvuga ngo hari ubumenyi bumumenyekanisha gutyo iyo ufite ubwo bumenyi bigusunikira kugushaka kuba umwigishwa utera ikirenge muke ibyo ni bimwe mu bintu uyu mugaje itorero muri iki gihe discipleship ni jambo ryiza yemwe bisa nari iby'ubwenge bikanasona neza bisona nari ibintu byo kwicisha bugufi abigishwa ba Yesu sorry umwigishwa uzi kugira ngo umuntu yitwe a disciple nibishoboka ko waba umwigishwa wa Yesu ibishoboka ko waba umwigishwa utabana n'uwo muntu mu mubiri ntagari ugusoma ngo ibyo bamuvuze ibyo ntibikugira umwigishwa we bisaba kubana nawe avuga amagambo uhibereye wige avuga wige aryamye wige arya wige agenda ku buryo umwambara wese cyo bintu nago bishoboka nta uhari mu mubiri icyo cyiciro cyo kuba umwigishwa cyasimbuwe no kuba umwana yaduhaye ibirutaho ukeneye kumenya ibyo kuba umwana nibyo byiri isezerano ntagari ibyo kuba umwigishwa ntagagwamaga ngo utere ikirenge nyine bamukurikire ngo ni urugero rwiza umwigane ntago wabishobora